بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه، وبعد. نموغو شمير الله سبحانه وتعالى نوغو سبير أمهر نمج شئن محمد صلى الله عليه وسلم نابي ونبسان جاني اندوبه نبزاكو مزاكو جري تيرين جمتيابو كوزاجزاكو منسو يمهروكا نيغساني تراغو سبقوا دوشير مرابنغابو. Bavandimwe turakomeza n'isomo ryacu mu gitabo Umdatul Fiqh cya Ibn Qudama al-Maqdisi, aho muallif rahimahullah umwanditsi twakomeje kuganira ku bijyanye n'isomo ry'imihango tumazemo amasomo abiri. Isomo ry'ubushize twagaragaje ko imihango ifite iminsi mike ishoboka kitagira iminsi mike ishoboka, tugaragaza ko kabone nubwo cyaba ari gitonyanga kimwe cyitwa imihango, hanyuma tubona ko iminsi myinshi ari iminsi 15. Aha twanabonye ko imyaka mike umuntu ashobora kuboneramo imihango ku gitsina gore ari imyaka 9, hanyuma tubona ko nta myinshi kabone nubwo hari bamwe mu bamenyi babona ko nyuma y'imyaka 60 nta mihango iboneka ahangaha. Aha mu bindi byo twabonye ahangaha nuko twabonye ko imihango irenze kuri ya minsi 15 ititwa imihango, ahubwo uyu muntu yisukura hanyuma agakora gahunda zindi za ibada yari yemerewe gukora mbere yuko ajya mu mihango. Hanyuma mu bindi twabonye ko imihango ifite ibimenyetso, twavuze muri byo ibimenyetso bitanu abamenyi bakunda kuvuga ari byo ibara ry'amaraso, umunuko w'amaraso, uburibwe bugendana n'ayo maraso, hanyuma tubona ubwinshi bw'amaraso cyangwa se ubuke bwayo, hanyuma n'uburemere bw'amaraso n'ubworohere bwayo. Ibyo ko biri mu bimenyetso umugore ashobora kwifashisha bitewe n'ibyo amenyereye mu mihango ye. Aha twanavuze ko abagore barimo ibice bitatu. Igice cya mbere tubona ko ari cy'umugore w'umutangizi, hanyuma igice cya kabiri tubona ko ari igice cy'umugore umenyereye. Muri ibi bice, iki gice cya kabiri tubona ko harimo ibice bibiri, aricyo gice cy'umugore umenyereye ufite iminsi idahinduka n'umugore umenyereye ariko ufite iminsi ihindagurika. Aha tubona ko iyo umugore afite ibimenyetso bindi bijyana n'imihango, icyo gihe ibimenyetso abyifashisha kugira ngo amenye iminsi ye y'imihango ya nyayo. Aha ndavuga kuri wa wundi iminsi yarenze ya minsi yari imenyerewe cyangwa se yarenze ku minsi 15. Ahangaha na wa wundi wari ufite iminsi imenyerewe, iyo irenzeho ahangaha agendera kuri bya bimenyetso. Aha muallif rahimahullah nyuma yo kugera aho ngaho aho dukomereje n'igitabo cyacu, umwanditsi aravuga ati wa idha kanat mubtada'atan aw nasiyatan li'iddatiha ولا تمييز لها فحيضها من كل شهر 6 أيام. Umwahangaho umwanditsi aravuga ati iyo umukobwa cyangwa se umudamu ari umutangizi nibwo bwa mbere abonye imihango. Twasobanuye ibijyanye n'umutangizi mu mihango, aravuga ati cyangwa se akaba ari umuntu wari umenyereye mu mihango ariko akaba yibagiwe ada ye, yibagiwe imihango ye imara igihe kingana gute. Aha birashoboka cyane ko umuntu ashobora kurwara cyangwa se akagira indi mpamvu, iyi mpamvu ikaba ishobora gutwara bimwe mu bitekerezo bye cyangwa se mu kwibuka kwe, muri byo ashobora kubura cyangwa se gutakaza no kwibuka igihe yajyaga mu mihango cyangwa se umubare w'iminsi yageraga mu mihango. Nk'uko twavuze ko hari imihango yo mu ntangiriro z'ukwezi no hagati mu kwezi no mu mpera z'ukwezi, ahangaha iyo umuntu ashobora no kwibagirwa n'igihe cyangwa se icyiciro imihango ye yaririmo. Ahangaha uyu nguyu iyo aramutse abyibagiwe bigenda bite? Aha iyo abyibagiwe amaraso ye akayabona mu minsi iri munsi y'iminsi y'imihango, iminsi munsi y'iminsi myinshi y'imihango, ahangaha nta kibazo uyu nguyu ntacyo bitwaye kuko ajya mu mihango ya minsi yabonyemo amaraso. Ahangaha iyo irenze ya minsi cyangwa se akaba azi neza ko imihango ye itarengaga wenda urugero iminsi 7 ariko ntibuka ese ni 5, ni 4, ni 3, ni 6,
ahangaha icyo gihe afungira kuri ya minsi ya nyuma ateganya ko atigeraga arenza, hanyuma ibirenzeho byose bikitwa istihaba, bikaba ari amaraso y'impamvu yindi itari imihango nk'uburwayi cyangwa se izindi nenge, nk'uko twavuze ku bantu bashobora kuba bafite kanseri z'inkondo y'umura cyangwa se bafite ibindi bibazo n'ubundi burwayi bushobora kuba buri muri nyababyeyi cyangwa se mu mubiri bushobora gutera amaraso gusohoka. Ahangaha uyu muntu rero iyo adafite ari umutangizi, ni ukuvuga ngo umutangizi nta minsi runaka yaragabwe azi agenderaho, cyangwa se yibagiwe ada, yibagiwe imihango ye aho iri, hanyuma umwanditsi aravuga ngo waratamyiza laha, hanyuma akaba uyu wibagiwe iminsi yagiragamo imihango akaba nta n'ikimenyetso afite kimwereka imihango muri bya bimenyetso bitanu twavuze. Ahangaha umwanditsi Imana imwishimire aravuga ngo uyu nguyu iminsi ye ajya mu mihango ni iminsi itandatu cyangwa iminsi irindwi. Aha iminsi itandatu cyangwa se iminsi irindwi ni iminsi dukura muri hadithi ya Hamna binti Jahsh radiyallahu anha, ko yagize imihango irenze ubwo yagize ikibazo cyo kuvirirana mu gihe kirenze ukwezi, yewe kirenze n'amezi abiri. Yaje ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aje kwibaza ibyabaye. Ahangaha intumwa y'Imana iramubwira iti iminsi y'imihango ni iminsi itandatu cyangwa se irindwi, iyo ngiyo niyo minsi nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala yageneye igitsina gore mu busanzwe cyangwa se ku benshi mu gitsina gore. Ariko nk'uko twavuze ko mu bice bikonja abantu bashobora kujya munsi yayo gatoya, ariko ubusanzwe abenshi mu bantu babari hagati y'iminsi itandatu n'iminsi irindwi. Aravuga ati rero intumwa y'Imana iramubwira iti ahangaha ujye mu mihango yawe iminsi itandatu cyangwa se iminsi irindwi nk'uko ariyo minsi ya benshi mu bagore, hanyuma iyo minsi nirangira ujye uyisukura uyuhagire, hanyuma wongere ukore ibada ukoresheje bwa buryo bwo twavuze bwo gufunga igitsina no kwibindika neza kugira ngo ari amaraso ataza gusohoka akagira icyo yangiza. Aha ni kuri wa muntu udafite ibimenyetso by'amaraso, naho iyo uyu muntu afite ibimenyetso runaka by'amaraso ahangaha nta kibazo, kubera ko icyo gihe imihango ye aba ari ya maraso y'imihango, hanyuma ibiri hanze ibimenyetso by'imihango ibingibi ntago icyo gihe byitwa imihango. Ahangaha ikindi twavuga nuko uyu muntu w'umutangizi iyi mihango ye we nk'uko twabivuza nanone ko iyi ngiyi iyo itarenze iminsi 15 iyi minsi yose ayigenera imihango akayibara nk'umuntu uri mu mihango, ariko iyo irenzeho ko nawe ahita yinjira muri cya kiciro aricyo kiciro cy'abantu babonye amaraso, ariko ayo maraso akaba atari amaraso y'imihango ahubwo ari amaraso y'uburwayi cyangwa se indi mpamvu, izo mpamvu zikaba zishakirwa cyangwa se zireberwa kwa muganga no kubaza abajyanye abazi ibijyanye n'ubuzima bw'igitsina gore. Aha umwanditsi rahimahullah aravuga ngo li'annahu ghalibu 'adati an-nisa, kubera ko iyo minsi itandatu cyangwa se irindwi ariyo minsi yake ya benshi mu bagore. Aha bamwe mu bamenyi babona ko uyu muntu ashobora no kuba ashobora kugira ahandi yakopera kugira ngo abashe kumenya imihango ye, akaba ari hehe? Akaba ari kuri bakuru be cyangwa se abaturuka mu muryango we ku ruhande rwo kwa nyina. Iyo ba nyina wabo cyangwa se ba nyirakuru bari bafite imihango yegeranye, uyu nguyu nawe ashobora kurebera kuri abo ngabo akarebera ku mihango yabo. Urugero niba nyina afite imihango y'iminsi urugero 9 na nyirakuru akaba yari afite wenda imihango y'iminsi 11 cyangwa se 9, ahangaha ni ukuvuga ngo uyu nguyu aba ashobora kuzagena imihango cyangwa se imihango ye ashobora kugena irenze hejuru y'iminsi itandatu cyangwa se irindwi, bamwe bamenye babona ko ntacyo byabitwaye. Baramutse nanone bisanzwe ko bari bafite itatu nka nyina cyangwa se na nyirakuru n'abandi barukuru be abaramutse ariyo bafite, ahangaha bamwe bamenye babona ko yafatira kuri iyi minsi imenyerewe mu muryango kurusha kuba yafatira kuri ya minsi rusange y'abagore bandi bose, kubera ko we abafite abari hafi ye kurusha abandi, bityo kuba yajya mu mihango yegereye abari hafi ye mu masano, ibi bikaba biri hafi kurusha kuba yajya muri rusange rw'abagore ku isi hose. Umwanditsi aravuga ati walhamil la tahid, naho umuntu utwite uyu nguyu ntago ajya mu mihango, umuntu utwite ntago ajya mu mihango. Ahangaha arabikura muri hadithi ya Ruwayfi radiyallahu anhu Imana imwishimire,
ko agaragaza ko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yashyizeho idda iyi idda ikaba yarayishyizeho ariyo bita eda yayishyizeho eda ni cya gihe umugore yicara yaba yirukanwe yasenzwe cyangwa se yaba yapfishije umugabo cya gihe yicara ategereje mbere yuko arongorwa cyangwa se arundi mugabo ushobora kumujyana iki gihe nicyo gihe bita idda iki gihe rero muri hadithi ya Rawifi radiyallahu anhu agaragaza ko intumwa y'Imana yagaragaje ko ari igihe yicara kugira ngo hamenyekane ko uyu muntu adatwite hanyuma bikagendera ku mihango kujya mu mihango hanyuma utajya mu mihango akagendera ku mezi ane amezi atatu kubijyanye nitaraka hanyuma n'ameza n'iminsi icumi kuri wa wundi wapfishije umugabo ahangaha rero ni ukugira ngo byemezwe ko uyu mugore adatwite kugira ngo ataza kujyana inda y'umugabo wa mbere akayijyanira uwa kabiri hanyuma akavanga amasano agateza n'izindi ngorane nyinshi muri zo harimo nko kuba yazungura uyu mwana ashobora kuzazungura imitungo itari ya se cyangwa se akaba yamuvanga n'abandi bana b'uwundi muryango utari umuryango w'uyu mwana ahangaha rero muri ibi ngibi nanone nibyongera kugaragaza uburyo agaciro w'Islam buha agaciro ikiremwa muntu bugaha agaciro imiryango y'abantu n'amaraso y'abantu bityo ntibyemerere uwo ari wese gukinira muri aya maraso n'aya masano uko byagenda kose kabone nubwo haba habayeho ikibazo ko agomba kugira rutangira akagira n'imbibi ashyiraho kugira ngo nibura bimurinde kuba yagwa muri kiriya kibazo cyo kuba ya agira ingaruka mbi agira ku kijyanye n'ikiremwa muntu cyangwa se akaba yavanga amaraso n'amasano ibi ngibi rero nibigaragaza nanone agaciro ku Uislamu ku kiremwa muntu kuko ikiremwa muntu bimwe mu bikigize byibanze bikomeye harimo n'amaraso n'amasano yacyo kubera ko no mu bintu uwisilamu bwarinze cyane bugaha agaciro kandi bukabyubahisha harimo n'amaraso amasano harimo amaraso harimo isano harimo imitungo harimo ubwenge hakabamo n'idini ibi bintu iyo birinzwe ahangaha umuntu aba yubahirije ibikomeye cyane mu mategeko y'idini ya Islam ahangaha umwanditsi aravuga ati illa antara daman qabla wiladatiha biyawmayn aw thalatha ati keretse uyu mugore uri mu mihango aramutse abonye amaraso mbere yuko abyara ho iminsi ibiri cyangwa se itatu icyo gihe aya maraso umwanditsi rahimahullah ayimuriye mu maraso y'ibisanza ayakura mu maraso y'imihango ariko umugore aramutse urugero atwite inda y'amezi ane cyangwa se atanu cyangwa atandatu cyangwa arindwi cyangwa se atatu akabona imihango ahangaha iyi ngiyi ntago iba ari imihango aba ari amaraso y'ubundi burwayi nk'uko abamenyi babigaragaza abamenyi b'idini ya Islam bagaragaza ko ubusanzwe imihango iyi mihango y'umugore ari mu atwite ko iyi mihango iguma muri nyababyeyi ikazasohoka nyuma yo kubyara ahangaha haramutse habayeho uburwayi ishobora gusohoka mbere y'uko uyu mugore abyara iyo isohotse rero mbere y'uko abyara kabone nubwo yabifite ibimenyetso by'imihango ntago iyi ngiyi yitwa imihango kubera ko umugore utwite nk'uko tubigaragarizwa muri hadithi Rawifi twavuze ko uyu nguyu atajya mu mihango iyi minsi ibiri rero yamaraso ashobora kuboneka mbere yo kubyara ahangaha umwanditsi yayishyize mu minsi y'ibisanza cyakona ko amaraso y'ibisanza bityo abona ko atari amaraso y'imihango kubw'iyo mpamvu uyu nguyu nawe ayinjira muri hukumu y'ibisanza ari nayo hukumu nayo imeze nka hukumu y'imihango nk'uko turibuze kubibona muallif rahimahullah asozereza aho ngaho ariko mbere yuko dusoza aho ngaho hari ibindi byo twavuga muri byo ni ko iyi mihango hari uburyo irangiramo bwihariye buzwi n'abagore cyane aribwo bwo kubona umweru uyu mweru iyo ubonetse ko imihango iba irangiye mu bindi byagaragaraga muri hadithi za Aisha radiyallahu anha ni uko abadamu bajyaga bafata ipamba bakayishyira mu gitsina mu gihe imihango isa nkaho yarangiye ariko itararangira neza bakohereza Aisha iyi pamba iriho umuhondo mu mpera amaraso ajya yatakaje ibara ry'amaraso atangiye kuba umuhondo cyane ahangaha Aisha radiyallahu anha akababwira ati
ntibihute nibategereze kugeza igihe baboneye umweru, nibamara kubona umweru ahangaha, nibabona ururenda rw'umweru ahangaha bamenye ko imihango irangiye, cyangwa se amazi y'umweru naboneka bamenye ko imihango irangiye. Hanyuma ikindi kimenyetso kigaragaza ko umuntu avuye mu mihango ni ukumuka. Ukumuka iyo umugore amajije kwemeza neza ko yumutse nta maraso akiri gusohoka, ahangaha aba yavuye mu mihango, si ngombwa ko abona aya mazi y'umweru. Aha ashobora nabyo kubireba akoresheje igihe akoresheje ipamba, kuba yashyira ipamba mu gitsina akayisohora nta kibazo ifite, nta maraso namba ariho, ahangaha amenya ko yavuye mu mihango kabone nubwo ataba yabonye aya mazi y'umweru. Umwanditsi rahimahullah yimukira ku muryango aravuga ati babu nifas, umuryango w'ibisanza. Aha ibisanza ni amaraso asohoka mu gitsina cy'umugore agasohoka nyuma yo kubyara. Ubusanzwe asohoka nyuma yo kubyara akaza akurikiranye n'umwana. Ashobora guhita asohoka uwo mwanya, ashobora no gutinda gusohoka. Umwe ashobora kubyara umudamu uyu munsi cyangwa se ubu none ahangaha nyuma y'isaha ebyiri cyangwa se nyuma y'amasaha atanu cyangwa icumi cyangwa umunsi amaraso agasohoka. Ahangaha iyo aya maraso asohotse nyuma yo kubyara, ahangaha aya ngaya abamenyi bose bemeranya ko aya ngaya ariyo maraso y'ibisanza. Naho iyo asohotse mbere nk'uko umwanditsi rahimahullah yabivuze, ahangaha bamwe mu bamenyi babona ko aya maraso nayo ari ibisanza, kubw'iyo mpamvu nawe afata hukumu nka hukumu z'umuntu uri mu bisanza. Abandi bakabona ko ibisanza biza nyuma yo kubyara bitaboneka mbere yo kubyara, ariko ahangaha iyo ari iminsi ibiri cyangwa se itatu mbere yo kubyara, ahangaha aya maraso nayo ashyirwa mu bisanza. Umuntu ashobora kwibaza ati ni ukubera iki ibi ngibi tubivuga, cyangwa se ni ukubera iki abamenya baratandukanye ku magambo nk'aya yoroheje umuntu abona ko ntacyo bitwaye, kubera iki bivuzwe ntibirekwe. Aha impamvu tubivuze nk'uko twavuze ko tutazigera tuvuga cyangwa se tuzirinda ibijyanye n'itandukaniro ry'abamenyi muri fiqh ya kisilamu, ariko aho bifite ifayida n'inyungu ahangaha biravugwa kugira ngo ya nyungu irebwe. Muri zo ndavuga nkeya kubera ko ntago ari umwanya wo kuvuga ibijyanye n'izo nyungu cyangwa se n'iryo tandukana ryabo, nuko ibisanza bifite iminsi yabyo itarenga. Aha niba bifite iminsi yabyo itarenga, iyo minsi ese dushyiramo ku maraso yaje mbere y'uko umugore abyara, cyangwa tureba igihe nyuma y'uko umugore yabyaye gusa? Aha ngaha iyo tuvuze ko na mbere y'uko umugore abyara ho iminsi ibiri cyangwa se itatu amaraso asohoka nayo yinjizwa muri uyu muryango w'ibisanza, bisobanuye ngo ya minsi runaka ariyo minsi 40 y'ibisanza, icyo gihe tuzinjizamo na ya minsi ibiri cyangwa se itatu yabayeho mbere yo kubyara. Kubw'iyo mpamvu ku munsi wa 37 niba yari ibiri cyangwa se wa 38 niba wa 37 niba yari itatu cyangwa se wa 38 niba yari ibiri cyangwa se wa 39 niba warabaye umunsi umwe mbere yuko abyara, ahangaha kuri uwo munsi wongeyemo na wa munsi na ya minsi ya mbere yuko abyara yongerwamo, hanyuma yafunga 40 nko ku munsi wa 37 niba yarabanjirijwe n'iminsi itatu, ahangaha agahita yisukura akinjira mu masengesho. Ku bw'iyo mpamvu rero biba bifite inyungu, bifite n'icyo bisobanuye, niyo mpamvu iyo bibaye ngombwa umuntu abivugaho. Aya maraso asohoka nyuma yuko umugore abyaye nk'uko twabivuze, nk'uko umwanditsi avuga ngo avuga agira ati huwa damun alkhariju bisababil wilada, na amaraso asohoka atewe no kubyara. Iyo hatabayeho kubyara, ahangaha aya maraso ntago yitwa ibisanza, ashobora kuba ari imihango cyangwa se akaba ari andi maraso y'ikibazo, nk'uko twavuze aramutse ayabonye atwite atenda kubyara atari no kubyara akabona amaraso, aya ngaya ntago yitwa imihango, ahubwo aya ngaya yitwa istihaba, ni amaraso y'ikibazo, ni ikindi kibazo aba afite. Ku bw'iyo mpamvu akomeza ibada ze, agakomeza gahunda ze, aya maraso ntamuhagarike, nk'uko twabibonye ku muryango w'umuntu ufite imihango cyangwa se amaraso asohoka adahagarara, cyangwa se umuntu ufite inkari zidahagarara, cyangwa se izindi mpamvu zidatuma abasha gufunga cyangwa se gutangira isuku ye mu bijyanye no gutawaza no kwisukura. Ahangaha ikindi tuvugaho ni igihe umugore akuyemo inda. Ese umugore iyo inda ivuyemo, ahangaha amaraso aza nayo yitwa ibisanza cyangwa ntago yitwa ibisanza? Aha abamenyi rahimahumullah, Imana ibagirire impuhwe, bavuze ko aya maraso ashobora kuza umugore yavanyemo n'inda,
ntago kubyara kusabwa hangaha ari itegeko ko agomba kubyara nyuma yuko igihe cyo kubyara kigeze ngo umwana avuke nyuma yuko igihe cyo kuvuka kigeze ahubwo inda iramutse inavuyemo igakurikirwa n'aya maraso icyo gihe aya maraso nayo yitwa amaraso y'ibisanza cyangwa se iyi nda mbere yuko ivamo umunsi umwe cyangwa ibiri cyangwa itatu aya maraso akabasha kuboneka nyuma inda ikavamo ahangaha tumenya ko aya maraso yari itangiriro ryo gusohoka kuri ya mwana cyase kwa kiriya kiremwa kiri mu nda ryatumye aya maraso asohoka kubw'iyo mpamvu akinjizwa no mu muryango w'ibisanza ariko abamenyi bashyiraho imbibi izo mbibi nuko bavuze bati iyo umwana amaje kuzura iremwa rye n'ingingo ze amaje kuba ikiremwa cyuzuye mu nda ahangaha iyo asohotse nyuma yaho ngaho iyo inda ivuyemo nyuma yaho ngaho bavuga ko ahangaha aribwo bisanza naho iyo aramutse avuyemo cyangwa se inda ivuyemo mbere yuko ikiremwa mu nda cyuzura ahangaha ntago biba ari ibisanza ukibaza uti icyo kiremwa cyuzura ryari ahangaha bakagaruka kuri hadithi ya ibn Mas'ud radiyallahu anha aho avuga ati thumma yakunu alaqatan mithla dhalika hanyuma akongera akaba inyama cyangwa se ikiremwa gisa nkaho cyuzuye nyuma y'iminsi 42 kubwiyo mpamvu nyuma y'iminsi 80 ahangaha muri iyo hadithi ya ibn Mas'ud radiyallahu anhu niho nyuma y'iyo minsi 80 umuntu abameje kugira ingingo ze amaje kuba ikiremwa munda ahangaha nyuma yahangaha iyo avuyemo hakava amaraso aya maraso nayo ashyirwa mu bisanza ariko iyo ari imbere y'iminsi 80 urugero nko ku munsi wa 50 umunsi wa 60 wa 70 iyi nda iramutse ivuyemo ahangaha ntago uyu muntu asabwa kujya mu bisanza nta nubwo amaraso avanamo n'iki kiremwa kivuyemo ntago aya maraso yitwa ibisanza aha ikindi twavuga ni ku mugore wabazwe kubera ko ibisanza bisoka binyuze mu gitsina bitewe nuko umwana yavutse yaciye mu gitsina cyangwa se inda yavuyemo yavuye mu gitsina umuntu aramutse abye abazwe ahangaha harimo ibice bibiri ashobora kubagwa yarangiza akajya no mu bisanza kumaraso aturutse mu gitsina cyangwa se akabagwa ntagire amaraso aboneka kimwe n'uwabyaye nawe ashobora kubyara ntagire ibisanza biboneka cyangwa se bikaboneka aha iyo bitabonetse nta kibazo nta no gushidikanya kubera ko nta maraso yabonetse kandi ibisanza bigendana n'amaraso icyo gihangaha nta kibazo ariko uyu muntu yabazwe hanyuma amaraso akaza gusohoka mu gitsina nyuma yaho ngaho nawe uyu nguyu yitwa ko ari mu bisanza hanyuma iyo adasohotse ahangaha nta kibazo ntacyo bitwaye umwanditsi rahimahullah aravuga ati hukumu alhayd amategeko ajyana n'ibisanza ni nk'amategeko ajyana n'imihango muri ya mategeko twavuze ubushize mu bintu 10 azirijwe twavuze mu isomo rya 10 mu bintu 10 azirijwe umuntu uri mu mihango icyo gihe no muntu uri mu bisanza nawe arabizirizwa harimo kudasenga harimo kudasiba harimo kudafata Qur'ani harimo kuticara mu musigiti nibindi bitandukanye nko gukora tawafu twavuze atemererwa gukora ikindi no kuba yahabwa itaraka nibindi nk'ibyo ngibyo aha muallif rahimahullah yavugiye muri rusange nongeyeho ako ko kudahabwa itaraka kugira ngo nkubwire ko aha ntago ari byose ijana ku ijana ko umuntu uri mu bisanza afata amategeko nk'ayo umuntu uri mu mihango ariko amenshi ajyanye n'imiziro y'amasengesho na ibada ayangaya barayanganya ariko aho ngaho kubijyanye n'itaraka ntago bimureba hanyuma nanone no kubijyanye no kuba yabara imiidaye cyangwa se edaye nkuko twabibonye imihango ijyana no kubara eda ntago ibi ngibi byinjiramo ntago amategeko yo kubara eda yinjira mu bisanza nta nubwo nanone kandi nkuko twavuze ko imihango igaragaza ubukure bw'umukobwa ahangaha ntago ibisanza bigaragaza ubukure bw'umukobwa kuko ubukure bwe buba bwaragaragaye igihe atwitira inda igihe yasamiye ahangaha nibwo ubukure bwe bwagaragaye ntago ubukure bwongera kugaragara igihe ibisanza byaje ni kubw'iyo mpamvu rero amwe mu mategeko ashobora kuvanwamo ariko ubusanzwe ibindi bijyanye n'imiziro no kuzirizwa ahangaha bigendera hamwe n'imihango umwanditsi rahimahullah aravuga ngo wa aktharuhu 40 yawman ibiha ibisanza byinshi iminsi myinshi umuntu ajya mu bisanza ni iminsi 40
nkuko twabivuze ni iminsi 40 uhereye ku minsi 3 mbere yuko abyara iyo hagize igisoka aramaraso aha mbere yuko abyara iminsi 3 hari ikindi kintu gishobora gusoka hashobora gusoka amazi ese aya mazi ashobora gusoka mbere yuko umugore abyaraho umunsi cyangwa se iminsi 2 ese aya ngaya nayo yitwa ibisanza cyangwa aya ngaya ntago yinjira muri hukumu y'ibisanza ahangaha bamwe bamenye babona ko aya maraso yinjira mu bisanza abandi bakabona ko amaraso atinjira mu bisanza ariko aya mazi atinjira mu bisanza ariko icyo kuri nuko aya mazi nayo ahabwa hukumu y'ibisanza kubwiyo mpamvu ahagarika gusenga agahagarika no gusoma Qur'ani hanyuma n'umugabo we ntiyongere kwemererwa kubonana nawe kugeza igihe abyariye akajya mu bisanza nyuma yo kurangiza ibisanza bye nibwo ashobora kwemererwa kugaruka muri zo gahunda zindi kubwiyo mpamvu rero aya mazi ashobora gusohoka nyuma imbere yo kubyara aya ngaya nayo yinjira mu bisanza aravuga ati wala hadda li aqalliha atariko nta minsi mike y'ibisanza ibaho aramutse abonye ibisanza bingana n'isaha imwe gusa igahita amaraso agahita ahagarara aha ngaha iyo ameje kwemeza ukumuka nkuko twavuze ko agendera gushyira ipamba mu gitsina yasanga nta kibazo nta maraso ahari akamenya ko yumutse ahangaha iyo amaje kwemeza neza ko yumutse ahangaha uyu nguyu kabone nubwo amaraso yaza umunsi umwe cyangwa se akazi iminsi 5 cyangwa se akazi isaha imwe cyangwa se akazi igitonyanga kimwe cyangwa se rimwe na rimwe ntanaze ahangaha nta gushidikanya ko iyo amaraso ataje ahangaha uyu nguyu nta bisanza aba arimo kubera ko ibisanza bigendana n'ari amaraso iyo ayo maraso atabonetse ahangaha ntago aba afite ibisanza nta nubwo ari itegeko ko agomba kujya mu bisanza usibye ko ubusanzwe agomba kujyamo bijyanye n'ubuzima bw'ikiremwa muntu cyangwa se bijyanye n'imyororokere umwanditsi arongera akavuga ati wamata ra'at tuhuran iqtasalat igihe cyose amaje kwemeza ko amaraso yahagaze uyu nguyu agomba kwisukura hanyuma agasubira muri gahunda zose aravuga ngo wahiya tahirun aravuga ngo kandi uyu mugore aba asukuye no kuvuga ngo aba yemereye gusubira muri gahunda zose nkuko yarameze aha kukijyanye n'imibonano mpuzabitsina abamenyi bagaragaza ko ahangaha nkuko biri muri hadithi ya umusalama radiyallahu anha avuga ko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallama yashyiriyeho abadamu babyaye ko ibisanza byabo ari iminsi 40 ni nkuko nguko abamenyi mu idini ya Islam babona ko atari byo ko umugabo we yabonana n'uyu mugore mbere yuko iminsi 40 irangira hukumu yo kubonana na hukumu y'amasengesho ni ibintu bitandukanye aha abamenyi bakabitandukanya abagaragaza ko amasengesho igihe cyose uyu mugore maraso ye ahagarariye ahangaha cyangwa se aramutse atanaje burundu ko uyu mugore aba afite isuku agomba gusari agasiba agafata Qur'ani agasoma akicara mu musigiti agakora gahunda zose nk'uko agomba kuzikora hanyuma ku kijyanye n'imibonano ahangaha abenshi bamenyi bamwe bamenyi babona ko ibyiza ari uko uyu mugabo agomba kwihangana agategereza iriya minsi 40 yose ko irangira kabone nubwo umugore yakira mbere y'iriya minsi ni byiza ko uyu mugore arekwa kugira ngo yongere asubirane nk'uko abamenyi babigaragaza muri Islam aravuga ati fa in aada fi muddati 40 aravuga ati iminsi iyo kuyibisanza cyangwa se amaraso niyongera kugaruka akiri muri ya minsi 40 mbere yuko iriya minsi 40 irangira urugero umuntu arabyaye abyaye ku itariki ya mbere hanyuma agize ku itariki enye amaraso y'ibisanza arahagarara amaje guhagarara yemeza neza ko yahagaze ari yuhagira amaje kuyuhagira arasari akora gahunda zose nyuma y'iminsi 5 amaraso arongera araza ese aya maraso ni ibisanza cyangwa ni imihango cyangwa ni amaraso y'uburwayi ahangaha abamenyi baravuga ngo iyo amaraso agarutse mbere yuko ya minsi 40 irangira ahangaha aya maraso nayo yitwa ibisanza uyu nguyu ahita yongera akahagarika amasengesho agahagarika n'ibindi byose yari arimo gukora hanyuma akongera agasubira mu bisanza iyo yongeye guhagarara nanone uyu muntu arongera agahagarara iyi nindi muri hukumu iboneka nayo mu bijyanye n'imihango rimwe na rimwe hari igihe ibonekamo iyo bita aljafa ma'al hayd ni ukumuka hamwe n'imihango aha
bigenda gute? Urugero umuntu ashobora kuba ajya mu mihango akinjira mu mihango umunsi wa mbere, hanyuma nyuma y'iminsi y'umunsi umwe amaraso agahagarara burundu, hanyuma nyuma y'undi munsi amaraso akongera akaza, nyuma y'undi munsi akongera agahagarara, cyangwa se akaza iminsi ibiri agahagarara wenda nk'iminsi itatu, akongera akaza indi minsi ibiri akongera agahagarara. Ahangaha abamenyi bagaragaza ko imihango ni muri cya gihe amaraso arimo kuza, hanyuma iki iminsi yindi ibiri yanyuzemo cyangwa se uyu munsi wanyuzemo amaraso yahagaze, iyo yemeje neza ko amaraso yahagaze, ahangaha uyu nguyu ntago iminsi yo ibarwa nk'imihango. Nta nubwo kandi byitwa ko yinjiye mu mihango ya kabiri nyuma y'iminsi ibiri, hanyuma angavemo yongera asubiremo nyuma y'iminsi itatu, ahubwo ni ya minsi ariko iza mu buryo butandukanye, nk'ibyo twise ngo ni haidun wa jafa, byitwa imihango no kumuka, imihango no kumuka. Kubw'iyo mpamvu uyu nguyu munsi iminsi y'imihango iba iy'imihango, iminsi yo kumuka akiyuhagira, akisukura, agakora amasengesho, agakora na gahunda zose, hanyuma amaraso yakongera kuza akongera akabikora nka kwa kundi. Ni nk'uko nguko no mu bisanza, iyo ibisanza bije igihe cyabyo ni iminsi 40 bizamara cyangwa se byemerewe kumara, bityo iyo aramutse abonye amaraso hagati ahangaha agenda mu byiciro, akaza iminsi ibiri agahagarara iminsi itanu, akongera akaza indi minsi itatu agahagarara iminsi icumi, akongera agahagarara akaza wenda undi munsi umwe agahagarara indi minsi isigaye. Ahangaha iyi minsi iyo yaje yajemo amaraso ingi ayafata nk'iminsi y'ibisanza. Impamvu tuvuga tuti ese ni iminsi y'ibisanza cyangwa se ni iminsi y'imihango cyangwa ni amaraso y'uburwayi, ahangaha nanone ngira ngo kwakurikire neza isomo yahise yumva aho bitandukaniye. Aho bitandukaniye ni he? Nuko iminsi iyo ari amaraso y'uburwayi, amaraso y'uburwayi aya ngaya ntabuza gusenga, ntabuza gusiba, nta n'ikintu na kimwe abuza mu bijyanye n'amategeko y'idini ya Islam, kubera ko abaraye uburwayi nyine. Hanyuma iyo tuyise amaraso y'ibisanza, ahangaha yinjira muri za hukumu z'ibisanza agakora nk'umuntu uri mu bisanza. Aho ibisanza biri butandukanire n'imihango nuko imihango ifite andi mabwiriza ashobora kugendana nayo, nko kuba wenda urugero ashobora gusendwa akaba yakicara ida. Ese ahangaha duhita tubara ko agiye mu mihango ya mbere cyangwa se tubigenza gute? Kubw'iyo mpamvu iyo ari muri ya minsi 40 ntago tuyita ko ari iminsi ari amaraso y'imihango, ngo duhite tubara ko niba agiye muri eda ko eda ye itangiye iya mbere irangiye kubera ko imihango ya mbere ayivuyemo, ngo hanyuma dutegereze ukundi kwezi. Ahubwo iyo bikiri muri ya minsi 40 iyi minsi yose duhita tuyita ko ari amaraso y'ibisanza. Kubw'iyo mpamvu ntago amategeko arebana na hedhi y'umwihariko atarebana n'ibisanza, ntago we aba amureba, aho ngaho niho bitandukaniye gutandukanya ayo maraso muri ubwo buryo butatu. Nyuma y'aho ngaho niho mu'alif asozereza uwo muryango dusaba Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ko yashyiramo baraka kandi akatworoheza mu buzima bwacu bwa buri munsi, akaduha gusobanukirwa no kumenya amategeko y'idini ya Islam, kandi tugashyira mu bikorwa ibyo twize, kubera ko amahirwe n'akamaro k'ubumenyi ni ukubushyira mu bikorwa. Nta bumenyi budashyizwe mu bikorwa bufite akamaro. Iyo umuntu afite ubumenyi mu byo asabwa, muri byo asabwa kubutangaza, agasabwa kubukwirakwiza no kubusangira na bagenzi be. Iyo umuntu adafite ugusangira ubumenyi na bagenzi be, ubu bumenyi arabwibagirwa. Aha bamwe mu basizi nibo bavugaga bati ngo wakanzu la takhaf alayhi lis, ati iki ni ikigega gihunitswemo ubutunzi ariko budatinyirwa umujura, nta mujura ubwiba. Aravuga ati yazidu bikathratil infaq min, giyongera iyo umuntu arushaho kubutanga, wayanqusu imbihi kaffan shadatta, hanyuma bukanagabanyuka iyo ubugiriye ubugugu. Ubumenyi rero umuntu wese iyo amaze kugira ubumenyi, aha ni byiza ko afasha bagenzi be kandi akanabubaha. Mu gusoza uyu muryango, aha ni naho tunasozereza igitabo kijyanye n'isuku, mu bijyanye n'isuku muri Islam. Ahangaha niho tubisozereza, aho twabonye ibijyanye n'isuku byose, ibijyanye no gutawaza no kwiyuhagira n'ibigomba n'igihe n'amabwiriza n'ibindi byose. Aha uyu muryango mu kusoza ntabwo twakibagirwa kongera kuvuga agaciro k'ubumenyi no kongera kwibutsa abantu ko ubumenyi bukenewe, kandi ko ibingibi bikenewe gusobanuka kugira ngo abantu babashe gusobanukirwa idini yabo. Niba uwisilamu ari isuku, bujye burangwa n'isuku, ese iyi suku ikorwa gute? Niba uwisilamu ari ubumenyi buzirana n'ubujiji, ese ubu bumenyi turabukura he, turabubona gute? Hanyuma kuri wa wundi wabonye ubumenyi, niki asabwa?
ubumenyi n'ubushyizwe mu bikorwa. Iyo ubumenyi budashyizwe mu bikorwa, aha ibyiza ni ukutabumenya, kubera ko ubumenyi aba ari umuzigo wikoreje uzawubazwa n'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, kubera ko waramenye uzabazwa ese ko wamenye warakoze. Aha uwakoze azatsinda, utarakoze ntazatsinda. Aha twongeye none twibutse igikorwa cya ikhlas, ukora kubera Imana, kuri wa wundi utanga ubumenyi na wa wundi wakira ubumenyi. Aba bose bakeneye kubikora bereka Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, ntibabikore kugira ngo bamenyekane cyangwa se kugira ngo barebwe cyangwa se kugira ngo bashimwe. Ugushima ishimwe rye zarangirira ahangaha, ukubona ko bizarangira igihe kurebaga, ukuvuga ibyo bizarangirana n'isi, ariko ibyakozwe kubera Imana ntibizabuza ukubona kukubona, ntibizabuza ukuvuga kukuvuga, ntibizabuza ugushima kugushima, kandi n'imbere y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala uzisange uri muri babandi bafite insinzi ikomeye cyane. Nanone twongere tuvuge ku kindi kintu nanone gikwiye kuranga umunyeshuri ushaka ubumenyi. Muri cyo harimo gukunda abamenyi no gukunda ubumenyi. Ubumenyi ni umuziko. Ubumenyi ni nk'urugamba. Iyo utarufitiye urukundo, ahangaha ntabwo ushobora kwinjira muri uwo muryango, kubera ko ni umuryango urimo amahwa menshi. Ariko rwa rukundo uba ufitiye ubumenyi nirwo rutuma winjiramo. Ingorane zirimo zose ni ibyiza, ni n'uburyohe, kubera ko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ivuga iti: ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا الى الجنه. واوندي wese uzanyura mu nzira agiye gushakamo ubumenyi, nyagasani iyo nzira azayigira inzira imworohereza kuri wa muntu kugera mu ijuru ry'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Ahangaha kuri kwinjira muri iyo nzira, muri byo harimo no gukunda abamenyi. Abamenyi iyo bakunzwe, ubusanzwe bakunzwe kubera Imana, warajulani tahabba fillah ijtama alayhi wa tafarraqa alayhi. Abamenyi iyo bakunzwe kubera Imana, ntago abamenyi ari abakungu bafite imitungo abantu bakunda ngo babahe imitungo, cyangwa se ari abanya mategeko bakundwa kugira ngo bazakingire ikibaba abantu cyangwa se bageze ku bintu byabo runaka bashaka. Ahubwo umumenyi, umuntu yamukunze ubusanzwe, akenshi abantu baba bakunze kubera Imana. Bityo gira icyo cyubahiro nako gaciro ko gukunda umumenyi, hanyuma nanone no kubaha abamenyi, no kubagirira impuhwe, no kubasomera idua. Abamenyi ni abantu nk'abandi, banyerera, bakabikora, bakanabyica, bibagirwa, bakibuka, bagakora ibyaha, bakanasaba n'imbabazi. Umwiza mu bantu rero ni wa wundi ukora icyaha agasaba imbabazi. Ibyo tubivuga kubera ko umumenyi nagwa mu ikosa, ntuzagire ngo hari igikoba cyacitse kidasanzwe. Usibye ko uyu mumenyi nawe yarakwiye kwiyitaho cyane, akanirinda, akanasaba n'Imana ko yamurinda, kubera ko nimbonera mu bantu. Ntiyumve ko kuba ari umuntu ibyo ngibyo bimuhagije kugira ngo akore ibyaha, cyangwa se abe yaba no muri bandi batsimbarara ku byaha. Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam iravuga iti: wa idha tulita fastatir. Nuramuka waragerejejwe ufite icyaha wananiwe kureka, basi ujye wihishe, ntugikorere mu maso y'abantu, kubera ko mu bantu nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala atababarira harimo na wa wundi ugaragaza ibyaha akumva ko ari na fiere kugikora. Niba agiye kurya haramu akayirya ari fiere, niba agiye kwiba akiba ari fiere, niba agiye gusambana agasambana ari fiere, ugahura n'umumenyi cyangwa se n'umuyisilamu cyangwa n'undi muntu uwo ari we wese adafite isoni ku kibi arimo. Ahangaha intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam iravuga ngo wa idha tulita fastatir. Niba waragerejejwe hari icyaha ufite, si umumenyi, si utari umumenyi, ugerageza wihishire, kubera ko kuba wakihishira ibingibi ari inzira yoroshye kuba wakora tauba kurusha kuba wabikora ku mugaragaro. Ni bangahe mu bantu bakora ibyaha bajya kugira ubutwari bwo kuba bakicuza ku Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, bakazirwa n'ababandi bakoranye ibyaha, cyangwa se bakazirwa n'ababandi babonye bari mu byaha, bakababaza bati: nawe se wakiyita inkozi y'ibyiza, nawe se wabireka, nawe se bakabaca intege mu gihe bagombye kubashyigikira. Ariko impamvu ni iki? Ni uko bababonye mu byaha, cyangwa se bafatikanyije nabo mu byaha. Muvandimwe, icyaha ni nk'ikintu navuga ngo ni igisanzwe ku kiremwa muntu, ariko umunyabyaha mwiza
ni wa wundi wihishira hanyuma yarangiza kandi akihutira no gukora tauba. Ntago gukora tauba bibuza umuntu gusubira mu cyaha. Umuntu ashobora kongera kugwa mu cyaha bitari ku bushake, bitari no kubipanga, ariko iyo umuntu akoze icyaha ajye yihutira gukora tauba. Ntamere nk'aba bandi bavuga ngo tuzakora tauba dushaje. Ese hari isezerano ufitanye n'Imana ry'uko uzasaza? Nibangahe mu bana bitabye Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala? Nibangahe mu banyembaraga bitaba Imana abanyantege nkeya bakigenda ku isi? Ni nabangaye abanyantege nkeya bitaba Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala? Urupfu no kubaho ntago bifungiye ku myaka, nta nubwo bifungiye ku mbaraga, nta nubwo bifungiye mu kumenyekana cyangwa se ku zindi mpamvu izo arizo zose. Icyo ngicyo wihaye nk'icyerekezo cyawe, wumva ko ugomba kugeraho ukiri mu byaha, ninde wakubwiye ko uzakigeraho? Ese uyu munsi uramutse usanze Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala wamubwira ngo iki? Niyo mpamvu nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala avuga ati wala tamutunna illa wa antum muslimun, kandi muramenye ntimuzapfe mutari abagandukira Imana. Aha ntago nyagasani akubwiye ko urupfu niruzo uzaruhagarika, ahubwo akubwiye ko ugomba guhora witeguye. وما تدري نفس بأي أرض تموت ناغو أمونا شورا كمين أهو أزاغو نجيه أزافيرا نيو ما شو أغنبا غورا ويتغوية كبيرا كو أمونسي إتساني ساها وشورا كوزا بيشو نو كجيراهو أمين يكو أمونسي أغنبا كجيراهو ويتغوية كاندي وطيري مريا واندي بغاندو تيرو ويتك الله سبحانه وتعالى بيرتو ريرو إتو نفقاقا أبا ميني نابانو uguye mucyaha mujye musabira impuhezo iteka Allah subhanahu wa ta'ala, mumusabire imbabazi kandi mufate ni ya mbere mu kumugira inama, inama zi tanzwe mu bugenge no kwiyoroshya no mu magambo meza, kubera ko amagambo meza nayo ari mu bice bikosora, naho amagambo mabi n'ibikorwa bidakoranye ubugenge ibyo ngibyo bishobora gutuma n'umuntu atsimbarara mu cyaha. Ahangaha rero iyo umumenyi ageze ikosa cyangwa se hari icyo mumuketseho, mujye mugirira impuhwe, mumusabire ku Mana kandi mwegere mugire inama, ntimwumve ko ari umuntu uzirana n'icyaha cyangwa se uri kure n'ibyaha, n'umuntu nk'abandi. Aha gukunda abamenyi harimo kubasabira ku Mana Allah subhanahu wa ta'ala. Niyo wumvishe ibyiza cyangwa se ubonye amatunda abaturukaho n'ibisigisigi byabo, ukibuka kuvuga ngo rahimahullah, Imana ibagirire impuhwe, nyagasani wafaqahullah, yari muzima nyagasani akomeze amushoboze, nyagasani akomeze amuteze imbere. Iryo dua n'iryo jambo uvuze nta na kimwe rihombya mu mutungo wawe, nta na kimwe rinagabanya mu cyubahiro cyawe, ahubwo rirushaho kuzamura icyubahiro, rikarushaho no kukuzamura mu nzego, kubera ko uba witeganyirije imbere y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala icyo usabiye mugenzi wawe. Nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala muri hadithi aravuga ngo intumwa y'Imana ivuga ko abamalayika bavuga ngo wala kambi bimithli, nawe ufite imeze nkabyo, nimba usabye nyagasani ko amuzamura mu ntera nawe wazamutse, nimba usabye nyagasani ko amubabarira nawe wababariwe, nimba usabye nyagasani ko amwubahisha nawe wubahitse. Ahangaha rero abamenyi tubagirire impuhwe, tubakunde, tubasabire ku Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, tubakunde nta kindi tubaca usibye kubaca bwa bumenyi bafite no kubasabira ku Mana ko nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala yashyiramo umugisha kandi akabigira ibyiza ku batuye isi bose. Aha gusabira abamenyi ntago ari ibyawe gusa, ahubwo ibiremwa byose bisabira abamenyi, kugeza ubwo intumwa y'Imana yavuze ngo hatta alhaytanu fil bahr, kugeza ubwo n'insamaki iri mu nyanja nayo isabira umumenyi ariwe witwa muallimu lkhayr, wawundi wigisha abantu ibyiza. Tusabe Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala aduhundagazaho ibyiza kandi ibingaba bishyire ku munzani wacu, kandi adushyire muri ba bandi bazahabwa ingororano nziza imbere y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Wakhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin, subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Mwari kumwe n'umuvandimwe wanyu Nitanga Jamidu.